mu kazi kuko mu kazi ku cyumweru mbona umuntu wamubanye kuri message iri kuvuga ngo nta bucuti bukeneye ngo mama w'usina arimo kuvuga ngo mama w'usina nta bucuti ndi kugushakaho shaka amafaranga ya rukundo nyina ari guhora yishyuza hari ku cyumweru wa mbere mbona aje mu kazi kuza mu kazi ndabaza se wabaga hehe utaherukaga mu kazi abantu bamwe barimo kubagara ibishyimbo nari mfite umutima wo kumusohora asanga amaze kubyuka yasanze amaze guteka igikoma kikiri ku mbavu afata igikoma amagara ku cacuru ngura imigati mara kugura imigati ndaza ndamuhereza yijyana mu nzu ahereza abana guhereza abana barakomeza aho ngaho baragenda nyirasenge aza gufata abana barabatwara amaze kubatwara arabongera kubabwira ngo barashaka kubashaka n'abana ndaje ko narimo kuzinga imyenda mu nzu ntangira kuzinga imyenda yijyanye abana bakuru natandukanye nabo mu nzu ndi kugenda ndi kubijyana mu cyumba muri barize ndangije ndasohoka gusohoka mbaza rukundo ngo abana bariya arambwira ngo bari ruguru kwa maso ndagenda kwa nyirasenge mpageze barambwira ntawe uhari subira inyuma tujya gushaka abana tugeze hano twaza umukecuru wari uri guhinga muri uwo murima umwana baguyemo atubwira ngo bapfukiye abandi bana mu gihe turi gukurikira turazenguruka ahantu hose turababura mu kubabura naho twagiye gushakira mu rugo kwa Justine Rugugiro yitwa Mamaganza ntabwo yigeze yakira indasange y'umwana ahubwo yararyamye mu nzu abana barabyuka mu kubyuka abana ntawe uhari ariko nyina ari mu nzu aryamye akimara gusohoka nibwo nyina yasohotse na wabo bana Justine arasohoka arangije amurundukira mu rido arakomeza mu kugaruka hano tukimara kubaza turavuga abana tumaze kubabona kugaruka hano turababaza ese umwana abana bari he duhamagara n'inshuti birenga cyane tubahamagara mu mazina yabo abana ntibita tanurira igipangu tanurira hariya hejuru ahita avuga ngo cyangwa bari muri umukozi wa leta atubwira ngo cyangwa bari muri icyo cyobo mugende murebere mu cyobo kiri aho ngaho mpita muteze ndasimbuka nibwo naje kubona umwanya mbona barimo uko barimo mpita mpamagara mu masozi ndavuga ngo dore abana nibwo duhitaga tubagera kwa muganga tubagere baravuga ngo yarangiye kuko tutubwira ngo barangiye ariko icyo gihe abana nta mazi yari ari mu nda ntabwo bigeze bamira amazi nibwo umukozi yaje kubitwemerera nyuma twaramenye gushyingura ko ariwe wabikoze abihawe n'umubyeyi w'Ibiyana witwa Mama Janti arambwira ngo nabimuhe agenda abihereza umwana kuko azamukunda cyane watubwira uburyo mu gitondo wabahaye igikoma agasangira n'abo bana igikoma aramaze kugihisha nuko yinjiye mu nzu aje mu kazi ndangije guhisha igikoma kamara agifata aramuha na mugenzi we nguwo aje nawe aramuha nuko umwana rero niwe wabihereye aratubwira ko yasutse mu gikombe agafu yari afite bari bamuhaye
amajambo ahita akamuha nyine ahita asoma igikombe cy'umwana ari kunyweramo bose nyine barasangira twifuza ubutabera nifuza ko twakurikirana urupfu rw'abana n'ababikoze abana bacu bakarenganurwa nubwo bapfuye kuko ntabwo bagize kubagana. hari uburyo batubwiye ko ari abo bagiye barekura ese abo barekuye uwitwa Justine Rukugi Shukuru yarahageze uwo nguwo twari dufitanye ikibazo ngo n'intandaro ye yavuyeho ateganya kuza muri runo rugo ngiye nkarusohokamo iyo bafatanyije n'uwo nguwo Majansi abihereza mu Majansi abihereza umukozi kuko umukozi yatubwiye ko yaragambiriye kwica umwana kuko zamukundaga cyane ko yabarangiza kwica umwana se yari isafari akazaza nyirukana basuka uzuka bakagenda mu ntego yari afite tukimara bakimara baramufata kumutwara kuri polisi duhura n'umupapa kuvuga ngo ni umukobwa we ngo niwe ufite ubuhamya bw'ibyo bintu niwe ushinzwe gushinjura arangiza avuga ngo ari kumvuganya na polisi bari bumurekure rero mukanya bambwiye ngo baramuma bamucyura ibyo rero Justine avugira yari yatashye kuko ngo yabivuze ko ntabwo yari azi ikirego kirimo cyatuzanye no kuri polisi yari atuzi niyo makuru muzi nta mwarigeze kuba inshuti se n'uwo Justine yabaye iwanjye maze guhisha inzu yayihishije nabwo bavuga ko ari umugabo wundi yari afite umufiyanse afite umufiyanse wundi uwo muhungu baza kuba inshuti bakavuga ngo niwe wohereje inzu ye kuko ibyo bintu n'inzu n'inzu yahiye ikintu cya Justine cyose kitari kimwe cyarahiye ariko kitari cye ntabwo kigeze gishya aza kuba hano ahaba amezi 2 n'igice aragera igihe arashaka inzu arangije nyine aragenda arimuka akomeza kugenda hano twabanaga yari inshuti abana be basigaraga bigaga kuri Stegoma Kongo yigira ubuganga ariko abana be ntabariraga abasigarana yari adafite umukozi wese nk'abasigarana nkamenya kuko bwije nuko bukeye n'ubwo bushuti bavandimwe nta kintu mpana so muri famiye yanjye byari birenze ubuvandimwe gusa ibyo ngibyo twabavuga haba hari umubano se wenda yagiranye n'uyu wawe ibyo ngibyo byaje kumenyekana nyuma atangiye byaje kumenyekana nyuma ko bavugana tubikora kuri telefone y'umugabo wanjye amarikodi yari ariho nyamubajije se gutaha kuki ndamaze so umfatanya muri serese ibi ndamubaza se kuki ujya kumenya Faustina ati njye ntabwo njya mvugana na Faustina ndamubaza se telefone yawe iri hehe aravuga ngo iri mu nzu ariko itari mu nzu ndamubwira se amafaranga yaguhaye ni ayahe ati ni amafaranga yigezamo ndamubaza se kuki wamubajije ngo ntabwo umugabo gukorera telefone nibaza kuri kumwe na mama Faustina wikekaga ibiki ibyo byose urambeshya ariko byari biri kuri record ntabwo arabizi ko mbifite kuri record akomeje kumbeshya ndangije ahita ambwira amagambo aravuga ngo amubwira ibyo uri kumbwira byose uri kumbeshya kuko byose ndabizi kuko we yafataga telefone agahita supima ubwo ndangije ndamubwira niba ari icyo bivuze arangije ngo umaze kwibagirwa uhawe utosho kabiri none umaze kwibagirwa arangije arambwira ngo uraje ubonye ubwo ndangije ndamubwira nta kibazo niba ari byo wifuza ndamubwira urakoze kumbeshya arangije arambwira ngo ariko wabonye umugabo wa karidinari cyangwa abonye ko afite amafaranga arenze
ni ukuvuga ngo yageze kuri ribu baramurekura umukozi w'uko nyine ari we watubwiye byose ko ari ubona mu majambo bifatanije ari jisitire watumye mu majambo n'agahereza umukozi akamubwira ngo niyibeshye akavuga agakura ku munwa ntabwo biri azamuca umunwa abwira rukundo w'umukozi arangira amubaza arangiza aramubwira ati ahubwo ejo ndaza kureba uko umeze tujya gushyingura abari bahari bamubwiye ayo magambo twebwe tutarageza n'abana mu rugo nibo babaye ba mbere bo kuhagera bagera bagahura n'abantu bakabwira ngo ye ngo mudusezeraho mawusi na uko ntabwo turi kumwe ngo twabuze ukuntu tumusezeraho icyo nifuza ese ni iyihe mpamvu babarekuye kandi amakuru ari gutanga icyo nifuza ni kutabireba uturenganura uwakoze icyaha akagihanirwa bavuye ko ari abana babiri ese undi iwe umupfana iki undi ni mushiki w'umugabo ni nyirasenge w'umwana umwana yari afite imyaka ingahe umwana afite imyaka 3 n'amezi yigaga kuri maposori n'ibigo by'isukuru wihangana nitwa Mahirwe Nadia nututuye mu Buhanza dugudu ni Gabiro hari ibibazo bimaze iminsi bivugwa ahangaha by'abana bitabye Imana harimo n'uwawe ese ibi bintu ubundi byagenze gute ibintu ukuntu byagenze nagiye kureba uriya mama yararwaye njyayo mu gitondo ngiye mu gitondo abana ndabazamukana maze kubazamukana umukozi wiwe araza aho avoma amazi aho nari mbasize araza afata abana arabatwara amaze kubatwara ngaruka ni wanjye ngarutse nanjye nishiramo ko abana bari gukina ko nta kibazo nibwo nagarukaga tinankubitana na nyirabuja ndabaza se abana uko basize abana bari hehe arangije arambwira yuko ko yarazi ko abana bari kumwe nanjye ndamubwira aho ya umukozi arambwiye ngo bari gukina ambwiye ko bari gukina none njya twita tugendiwe kujya kureba wa mukozi turamuza abana nahise mutuma w'abana ngo nibaze mbagaburira amasaha yo kubyaragize ahita hindukira turamubura tumubuze wa mukozi wambe tugeze yarahindukiye ndamubaza abana bari hehe agarutse ubwa kabiri dusubirayo turamubaza abana bari gukinira hano bigeze aho ngaho turamubaza se abana bavuye uruhande rwawe bagiye hehe ati abana bari hano none ngo ndababuze kuko umukozi yatubwiye bigeze aho ndavuga abana ntago bari wanjye hariya ku mundi muturanye ntigo bahari kandi abana umdeye ko bari gukinira hano baba bari hehe baza umukecuru wari uraho ngaho imbere yaho ngaho mu murima ndamubaza se ntago wabonye abana ndamubaza se ntago wabonye abana arangije arambwira ngo abana ngo baratambutse barakomeze ngo nkomeze guke twahise tuzamuka tukomeza mu kibaya cyaho ngaho imbere tukimara kuhagera turakomeza turazunguruka tubura ahantu hose ubwa kabiri tugarutse twazungurutse twabashatse kuva saa 4 twageze saa 8 ubwo twagarutse mu rugo turamubaza se abana bari hehe aratubwira ngo abana ntago bazi bo baje bigeze ndamubwira nene wa mukozi yo mu by'uri gukinisha ntabyuzi umwana wanjye ntago yari yajya ntabwo yari yagikoma ahubwo ngiyewe ndagukubita nari ndimo kumukanga bigeze aho umukozi aratubwira ngo nyamara mama wasade maze umukozi umwana wawe ari hariya mu cyobo uko umukozi yahise avuga ngo manza abana bawe umwana wawe ari hariya mu cyobo ndavuga se icyo cyobo kiba hehe ngo kibaga hariya nyirabuja avuga ariko uri n'umusazi abana barenga mu cyobo bakajyamo gute mu gihe turi kwigira inama yo kwambuka ngo tujye kubashakira byibuze muri Kongo basanga bayobye bakagenda muri Kongo bakatambuka bigeze aho wa mama ko swajya kurebera mu mwabukira cyobo nibwo twasangaga abana bari hejuru abana bapfira ngo leta njyamo abana ndabafata mu by'ukuri ako kanya se byahise bigenda gute ubuyobozi ukuntu byahise bigenda abana njye nagiye gushiduka nageze ku bitaro nahise mera nk'uhahamutse baha umuntu uguye igihumura abana bahise bajya ku bitaro
igiti cyanjye ikintu cyabayeho byahakubitiyeho gushaka umukecuru wari uri mu murima wari uri kubagara aho ngaho. Umukecuru ndamushaka ndamubura, aho muburiye nibwo nahise shiduka tugeze ku bitaro, nagiye kwiturumva nageze ku bitaro. nawe yahise ava mu murimo. Amakuru tugenda twumva yuko uwo mukozi yemeye yuko yagize uruhare mu iyicwa ry'abo bana, waba ubiziho? Mu by'ukuri ibyo byo nabyumvishije kandi narabyumvishe arimo kubyivugira kuri polisi. Ikintu yavuze ko inshuti za uriya mumama zamutumye umwana w'iwanjye, bamutumye umwana wa hariya, inshuti ze ni n'inshuti ze, nta niba kuvuga ngo n'ibindi bintu. Izo nshuti ze zahaye umukozi wa uriya 10,000 ngo yice umwana we, noneho umwana we ahereza uwanjye. Ibindi bikurikiraho njye ntabyo nzi ariko ko ndandara ari uriya mukozi. Hagati aho ngaho rero bari mu maboko y'ubutabera. Ese nicyo usaba ubutabera kugira ngo buhereze ubutabera? Ikintu njye nasaba ubutabera kiba gihagije mu by'ukuri. Icyo nasaba ubutabera ni ukubakatira burundu, kugira agahinda no kubakatira burundu nta niko nabyo binahagije, kuko nabuze umwana wanjye. Kuko hano agiye kubaho ni muzima, ariko njyewe nabuze imfura yanjye. Nta n'ikindi kintu n'iki sinamuhereza cyasimbura umwana wanjye. Ndibuze sinzamubone hanze yafunguye, kumukatira burundu ntibazagire dohora, kuko nibagira dohora tugahura mu muhanda igihe cyose nzagira wa mutima mubi. Uzasanga umutima mubi uraje turarwanye, fashe n'ikintu kibi nkaba ndakimuteye kubera ndikumva n'abandi babafunguye, kandi uwo ngo bafunguye niyo ndandaro ya byose. Uwo bafunguye, uwo mama Ganza bafunguye niwe wazanye amakimbirane mwa ruriya rugo. Akimara kuyazana niwe yawaye umuhabara mwa ruriya rugo, abaye umuhabara wa uriya mugabo wa hariya, rero umugabo wa hariya akakomeza kumuhabara we. Noneho uriya niwe wagendeye uwo mama Janti. Mama Janti niwe wazanye umukozi waho muri urwo rugo aho ngaho. Uwo mama Janti uriya niwe wabumuhaye abuhereza uriya. Ndikumva n'uwo mama Ganza atafungurwa pe. Nabamenye impamvu se baba bafunguye. Impamvu njyewe ntayo nzi. Ko hari abavuga yuko ngo aturusha imyaka, abandi bakavuga yuko akuze. Se mwaba mumuzi? Mu by'ukuri kumubona namubonye kwa uriya mumama, umwana we ni mukuru. Ngerageje ni mukuru, ngerageje ni mukuru. Umwana we mutoya afite imyaka 5. None se ubwimfura twavuga ka ikifite ingahe? Nta n'umugabo agira. Samurakoze. Nitwa Ntawuruhira Darcy. Ari mu kagagari mu mudugudu n'umurenge. Ntabwo ntabwo ntazi. Kuko ntabwo nabihana. Twebwe twatuje ku kigo. Ubwo turaza tugeze hano twahagera hari abantu benshi cyane. Ubu niho abantu bari kuvuga amagambo menshi, ariko wajya kureba ukareba uriya mukobwa asa n'umuntu ufite akoba. Ubwo noneho ndababwira murabizi uyu mukozi wa hano, ahubwo urabizi ati aba bantu bari hano mu cyumba basohoke dusigaremo turi bake. Tuba dusigayemo na nyina w'umwana n'undi mudamu witwa Mama Sumayiri n'undi mudamu ukiri muto witwa Madina. Uwo umukobwa ndamubaza, mukobwa watubyiza ukuri ukibohora ko turi kureba tugasanga ufite ubwoba ku mutima wawe, tubyire. Nyuma yo kutubyira twebwe turabisirana, ntabwo bari bukujyana, turakurwanira ishaka utubyire byabaye. Umukobwa agashaka kuvuga ngo uwo mukecuru wari uri hano ngo niwe wabataye ngo mu cyobo. Turamubwira oya, wewe tubyire ibyabaye, tubyize ukuri ureke kutubeshya. Umukobwa aratangira atubwira ngo Mama Ganji ngo yaje hano. Mama Ganji na Mama Janti. Mama Ganza. Ni bari Mama Ganza, njye simbazi ko ntabwo ntuye hano. Ngo Mama Ganza ngo na Mama Janti ngo bakimara kujya guhamba baraje bamaze kuza ngo bageze hano baravuga ngo sinkure ku muntu. Ngo singuke. None se bakubwiraga ngo ntukure ku muntu ntuvuge, ibyo bakubwiraga ngo ntuvuge ni ibiki? Bitubwire neza, twebwe turagusabira imbabazi, ntabwo bari bugufunge kuko ntawunanira umushuka umunananira umuhana. Abatubwire mami
baravuga tumva uracyari mutoya ubundi baguheje kuko uri mutoya tugire rwose tubabarire utubyire uwabapfuye bapfuye babahambire utubyire uyu mubyeyi abyira uwo mukobwa ye mukobwa hari ikindi nagukoreye sinaguhaye ijipo sinaguhaye umupira hari ikibi rwose wambye rwose ukambwira uko bimeze none wa mukobwa we ko bakubyara ko ati ngewe bampaye 10,000 none se wa mukobwa we ko baguhaye 10,000 bariko bampaye 10,000 ngo ntabwo nabifashe none se ko yakubwiye ngo ntukure ku munwa kandi kumva ko yaguhaye 10,000 watubyiye kuko kareka kwirwa urupanga kutubwira ko ntacyo baragutwara we ntabwo baragufunga mu by'ukuri noneho hari umukobwa wita Madine aramubwira turabizi ngo ngewe hari umuntu wamaye 5 maze kuma 5 ndagenda ndo umuntu maze kumubona ngo naragiye ngeze kuri polisi ngo ndabivuga maze kubivuga ngo barandekuye ngo hanyuma ngo ndagenda sinzi impamvu urupanga kutubwira rero ndavuga mami tubyire n'ukuri ngewe numara kubitubwira nta kintu ntacyo baragutwara ubu mukobwa ngo mu by'ukuri ngo mama ndamusinguze kubamenya ko nye ntatuye hano uwo mama ngadi uwo muhaye uruzi nyine amaganza mama yitwa muhayiruzi ngo yampaye udufu amaze kumpa agafu ngo ngeze hano agafu nagashize mu gikoma maze kugashira mu gikoma mpaye umwana wa hano maze kuha uno umwana yarari kumwe n'undi barasangira bamaze gusangira numvishe asa n'umuntu ufite ubwoba maze kumva ufite ubwoba ubwo nta kundi nafura gutwenda niko twanika ubwo bigeze aho abana mbona basa naho bacitse indege ndava none umaze kubona abana bacitse indege byagenze gute wabashize se uruhande rw'inzu cyangwa se wabashize mu nzu wabashize hehe abangewe abana narabahamagaye maze kubahamagara ndagenda hamwe n'icyobo hirya y'icyobo hariho akantu kameze nk'akayira ngo ubwo ndabafata ndabarambika barambika aho hasi maze kubarambika aho hasi ubwo nabasizeyo mfata inzira ndagaruka ati ubwo ngeze hano ubwo banyina w'abana bari bavuye haruguru bagiye gushaka ubwo bababuze ubwo bageze hano noneho uwo mukecuru uko igihe akiri hano ava mu murima we uko bamubaje ati se abana nta bana ubonye avuga ati abana dore bakurikiye abandi na munyabana bari kuri ndiriye ubwo abo babyeyi bafata inzira bakurikiye aho baberetse ngewe nakoze sambla nanjye njya mu rundi ruhande ndashaka kugira ngo mbone ukuntu ndaza kubakura aho hantu ubwo bamaze kugenda no mukecuru kuko yahise agenda ubwo naragiye none ndamubaza ese none bamaze kugenda ninde wateruye abo bana abakura aho hantu abashira mu cyobo ninde wakwe tubyiza ukuri kabona ari ushidikana kugira ngo yatubwire wanabitugiye byose bamaze kubitubwira none utubyire umuntu wabateruye abandi tinge naragiye nterura umwana mushira mu cyobo nongera nterura undi mushira mu cyobo ubwo rero nangije nza hano mu rugo ubwo ababyeyi nyina w'abana ubwo niho baje bamaze kuza ubwo bageze hano uriya mama usi ubwo afata inzira abazamutse ku rukuta ruhari burya rw'agapangu azamutse undi baraje noneho baravuze ariko se ngo abo bana mwabarebera hariya mu cyobo uriya nyina wa Usina agiye niho yabonaga umwana ari hejuru ubwo nyina w'uwo mwana wundi abaraje yirushe muri cya cyobo amazi gamubera hano ubwo nundi nawe amukuramo ubwo abana bakuramo gutyo ubwo umukobwa ari uri kutubwira ndavuga ngise niko byagenze ubwo ndamubwira rero umukobwa icyo ngiye gukora ubu ngubu ndagiye ndasohotse ngiye kukurebera moto hasigaye iyo moto ikujya hano ko turavuga yuko ugiye kwihagarika aravuga ngo ngumva ngo ndagenda ngo mfite mukuru wanjye mu Mugisa ngo niyo ndajya ubwo ngewe nahise nsohoka maze gusohoka nsanga abagabo bari hano hanze kuko n'abagabo bari baje gukiriyo ntabwo ari abayobozi
ubwo ndabibatekereza ukuntu yatubwiye ndabibabwira amaze kubabwira niho inkuru yasasanye noneho abantu baba barabimenye noneho ubwo abo babigeze ku ba mudugudu kuko nanabajije ese ba mudugudu ba hano bari he ubwo baravuga ati bageze hano nimugoroba ngo ntabwo bongeye kugaruka kuko bavuga ngo abana bavuye mu cyubo bimaze kanya ubwo abantu bamaze gusakara kugira tugiye kubona tubona ba mudugudu baraje yewe umuduho muntu tumujyane ku kagari ngo kuko ngo n'uwo nguwo bakoranye ibara ngo nawe twamushize mu kagari turavareka da ntabwo turamubaha ese ko mwebwe nk'abayobozi mutakoresha intete akaba ari twebwe tuvumbuye ibi bintu kuki mwamujyana mureke ribe imusange hano ubwo baragenda bajya kugira abazectif n'abajyanama bari mu njyanama barababwira bose baraza nibo bavuga tumva umuntu wo babikoranye twamushize mu kagari none mureke tumujyane bibiraza kumusanga ku kagari ubwo niho baravuga ati base reke bamujyane hari umusore wari uri hano uwo musore avuga ati ko nahamagaye ribe bakavuga ngo baraza ngo baraje ngo nta kibazo ngo baraza ku kagari ubwo niho umukobwa bamusohoye ubwo bamushagaye bageze hano hirya ku muhanda wa undi wamuhaye ibirozi kuko yari yamubwiye ko yaramubwiye ngo ntavane ku munwa ngo ejo nzaza kureba uko byagenze noneho muri icyo gihe bagiye tubona wa mudamu araje ngo hano habaye ibiki ubwo bahita bamufata ati dore wa mudamu wamuhaye bya birozi ngo baramufata nibo babafashe babajyana ku kagari ubwo bageje ku kagari ubwo bategereza iriya ribe tugiye kubona hashize umwanya tubona kumva iraje ubwo ipomva yo mukuza yaraje ihagarara harimo abapolisi ubwo noneho hari umwarimu w'uwo mwana umwe muri bo wapfuye n'uwo mwarimu ubwo bategereje ari kumwe n'undi musore bategereje bafata telefone gutya ubwo bategereje ngo babandi bagiye kubazana nibamara kubazana ngo babafotore bari gushaka kujya muri iyo komvayo ubwo niho abapolisi bababonye bamaze kubabona baravuga ngo urabizi ngo kuki mwafotora imodoka yacu ubwo barabafata babaseseka muri komvayo barangije bafatana wa mukobwa uwo mukobwa waroze bafata n'uwo wabimuhaye babambika amapingu bajya muri komvayo ubwo barabajyana natwe turatanga wenda mama w'umwana mama w'abana mama wabo urabona ko ntabwo ari gushobora kuvuga kubera agahinda k'abana babo ese haba hari ikibazo uyu mama yari afitanye n'uwo wundi uwo mama yari inshuti y'uyu mudamu ngo bari bashuditse ngo bigeze aho baza gushwana nimwe bashwanye ubwo umudamu ntiyongera kuza hano ariko hakaba ari mugenzi we uyu mudamu wo bajizanye n'uriya mudamu wahaye uno mukobwa w'umukozi hano uburozi we yari inshoreke ngo y'umugabo we noneho ubwo urukumva ko twebwe twabyumviye hano ntabwo tuzi tumenye ubwo none urukumva ko bazanye ubwo bazanye nyine nibo bafatanyije kuvuga gutya ngo bazi kuko uwo mukobwa yari yaravuye hano ari umukozi amaze kumara iyo yaragiye icyumweru uwo munsi agarukana n'uwo munsi abo bana bapfuye amaze kubaha ibyo ngibyo urukumva ibyo nibyo twumvishe abantu bari kubivuga bavuga gutya ngo uno mudamu wa hano nyina wa Rusina uyu mudamu wa hano yari inshuti y'uwo mudamu cyane mu buryo yabaye niwe barabana mu buryo bajyanaga no muri dushe bakajya koga yemwe ariko nta kibi cyo yari amufitiye uretse ko we yashaka kugira ngo azamwaka umugabo we noneho kuko uwo mukobwa yatubwiye yuko umwana niwe utuma ngo nyina bamukunda ise ngo aramukunda cyane ngo none ngo aramutse ngo abuze uriya mwana ngo uyu mudamu ntabwo yaba mu rugo buri cyo bapfa kuko yashaka kubitubwira tukavuga oya ntutubwire ayo magambo we tubwire ukuntu umwana yapfuye utubwire n'uwagutumye we ntacyo baragutwara ntacyo bagutwara turababwira bakurekure kuko watumwe uri umwana wewe turagucikisha nta kindi bava ntutubwire amagambo kuko yashaka kutubwira amagambo ukuntu bashudiye n'ukuntu uwo mudamu ukuntu yari inshuti wa hano wapfishije umwana
yuko yari inshuti ye ariko agashaka kugira ngo amuce inyuma umugabo we ngo amutunge agashaka kutubwira ukuntu ngo umwana ngo ashaka ari wo bica noneho babona ukuntu batunga uwo wari inshuti ye basi ubwo rero uko byagenze ubwo niho nasukaga ndazambibwira abo bagabo maze kubibabwira ubwo abagabo niho babyashashije niho abayobozi bajyanye abo bantu pandagari zirabajyana basi natwe turataha batubwiye ko upfani muri urugo mbese ni harimo igisanyamanake uwo mugabo uyu mudamu uretse ko ngewe ntabwo numva ko ari umufamiye y'umugabo kuko ntabwo nari nzi hano ngewe ntabwo ntuye hano ngewe ariko mbese ubwo niho nari nkigera hano twa dutabaye ni mwene wabo uri mwene wabo w'umugabo we mbese ni mwene wabo mbese nyirasenge mbese nyina w'umugabo we wumvise aho ngaho nyina w'umugabo we ni nyirasenge w'umugabo wanjye ariko nubwo kugira ngo tuze twebwe ntabwo twaba twanaraye tubimenye twabimenye mu gitondo ariko bagiye gusenga bavuyeyo araza umugabo aravuga turabizi uzi ko abavandimwe bagize ibyago ngo abana baguye mu cyobo niko twebwe twaje tubizi mbese nuko twageze hano tubaza umukobwa we udusobanurira hagati aho ngaho rero abakoze ibyo ngibyo bari mu butabera none muri ubwo butabera barimo twumvise ko uwo nguwo ahubwo nyirabayazana ari wo washakaga kugira ngo ajyane umugabo w'uyu nyiri gupfisha ngo bamurekuye niki mwavuga no kubijyanye n'ubutabera cyo mwasaba twe tugasaba yuko nabo bamuhane kuko niwe nyirabayazana ibyo byose byabaye ukumva biturutse kuri we ashaka kugira ngo umubiri bamutunge none ubutabera bubahane nk'uko amategeko abivuga muri iyi minsi ari kugenda hagaragara ibibazo abakozi bateza bijyanye n'impfu zitandukanye ese n'icyo wabwira ababyeyi ko mbona uri umubyeyi ukuze mu by'ukuri icyo nabwira ababyeyi njyewe ntabwo nkunda abakozi bitewe n'amarorerwa bakora nabaye aho ngaho ntabwo nigeze njyewe mfata inzira y'umushinga umukozi mu rugo bitewe n'uko uwakubuze akubona bitewe n'umukozi ukumva ubwo rero njyewe numvaga ko ababyeyi bagomba kujya bitaho abana babo bakubaka urugo rwabo ibyo by'abakozi ntibashaka babireke kuko abakozi basigaye bakora amurorerwa nta rukundo baba bafite kuko araza agakorera amafaranga bikageza igihe ahubwo wa mukozi umuntu yashaka kugira nabi yamuha amafaranga akazagukorera ibyamfura mbi ukumva abakozi rwose ntabwo ari beza ntabwo ari none sejo ahantu henshi usanga abakozi bakora amurorerwa yewe nicyo nabwira ababyeyi yuko bagomba kujya bikorera bakora mu ngo zabo niba afite akazi wenda akabona umwana w'umuvandimwe wenda utishoboye wavuye mu ishuri ashobora kumuzana akavuga ati ngwino mfashe nzajya mwambika nzajya mugura icyo ari cyo cyose ariko mfashe ku bana nuko byumva ariko gufata gutoragura abakozi ngewe nabwira ababyeyi yuko ibyo bintu babireka ko abakozi bibabi ntabwo ari beza bivuze yuko none se ko abantu benshi usanga biriwe mu kazi umugore n'umugabo ubwo bagira inama yo kuzana nk'abavandimwe aribo bagira icyo bamarira kuruta umukozi kuko umuvandimwe ashobora kugira impuhwe ariko umuntu wo hanze ndashobora kugira impuhwe bamuha amafaranga akabona ko ayo mafaranga ariyo meza akakurutisha wowe kandi umugaburira umuha icyo ashaka cyose ariko nta mukozi n'umwe ku ijana hariho n'abakozi baba beza kuko hari igihe yewe ndashaka kubwira ko hari igihe mfite umukobwa yazanye umukozi amaze kuzana umukozi yafata inzira icyo gihe yarigaga kandi ari ku mugabo umukobwa biga byatoreye mbese bino byo guteka avuga ngo ari byo aziga umwana yamusiga akamusigira umukozi
yamara kugenda kandi yamusigiye amata agafata ibishimbo by'ingaragara akabinomba akaribya muha. Ubwo haje kuza murumuna wa mugabo we asanga umukozi ari kunomba ibishyimbo ari guha umwana. Aravuga yewe uri kunomba ibyo bishyimbo guha umwana kandi bagusigiye amata. Umukozi yaracecetse, amaze guceceka nta kintu cyo yakoze. Yabonye nyirabuja aje, yafashe wa mwana agenda amurambika mu cyumba, yafuze kumva ibintu bye kera. Amurebye aramubura. Bakibaza ese uyu mukozi yagiye? Ubwo murumuna w'umugabo we niwe wamubwiye ko byagenze. Umukozi bamukura. Abakozi ntabwo ari beza by'ukuri. Keretse wenda bagiye babagira inama simbizi, ariko abakozi ntabwo ari beza. Murakoze. umukobwa we kutubwira yatubwiye ko yari yabarambitse mu kayira kari hano. Noneho amaze kutubwira ko yabarambitse mu kayira kari hano, bakimara kugenda umukobwa yaragiye araterura dore umwana araza amushyira mu cyobo barambikamo, arongera azana undi aza arambikamo. Ubwo rero ababyeyi uyu mwana ubu rero ababyeyi ni umugabo urana mu kazana wawe ageze ino bitewe n'uko mpamvu ngiye kurabizukira usanga abantu no gusubira urasanga nzi impamvu